abaturage batuye muri aka gace basazwe n'ubwoba. Iyo bwije bibaza niba buri buke. Nuko babayeho umunsi ku munsi. Bahora bibaza niba amahoro bafite ari igihe kirekire cyangwa ari iminsi mike. Kubera intambara zihora muri aka gace zimaze gutwara abarenga 700 naho amagana y'abantu bazikomerekeyemo. Ni intambara ya M23 ndetse n'igisirikare cya Kongo n'indi mitwe yose yaje gufasha Kongo ngo barebe ko batsinsuza M23. Ubu tuvugana leta ya Amerika yatanze itangazo ko buri muturage wese waturutse muri aka gace ka Amerika agomba kuva muri kano gace byihuta, agatega indege. Ntago ari ngombwa passport n'ibindi byose, ntago ari ngombwa gushaka amaviza. Wapfa kuba afite ibyangombwa bye no kujya ku kibuga cy'indege gusa agahita atega imugezi wabo. Ibi nanone byaje gutera ubwoba bamwe mu bantu bakoreraga aba baturage cyangwa se aba banyamerika. Baje kuba bagira ubwoba bibaza impamvu uyu munsi batangiye kurira indege, batangiye gusubira iwabo. Bari kwibaza bati niba abantu twakoreraga itangazo ryihutirwa ryo kuva mu gihugu cyacu ryasohotse, aho ntibyaba ari ibindi bindi, aho intambara ntiyabigiye gutangira. Wakibaza uti ese intambara izaterwa n'iki? Iyi ntambara izaterwa no kutumvikana hagati ya KISEKED ndetse n'umutwe wa M23, dore ko uyu mutwe uvuga ko ari wo washyizeho uyu KISEKED. Ndavuga umwe mu bahagarariye uyu mutwe niko yatangaje, yavuze ko KISEKED atigeze atorwa ahubwo yashyizweho. KISEKED yaba yarashyizweho mu buryo bwo kugira ngo abe yagarura amahoro ya bamwe mu batuye muri kano gace ka Goma, dore ko bamwe mu baturage batuye muri kano gace batajya bahabwa agaciro nk'abaturage bo muri Kongo, ahubwo bafatwa nk'abandi bantu. Ibi rero byaje kuba byatera imyuvurugutano cyangwa se ibibazo hagati ya leta ya Kongo ndetse n'abaturage batuye muri kano gace. M23 itanga igisobanuro cy'uko irwana atari uko hari ikindi ishaka, ahubwo ari ugushaka uburenganzira bwayo yambuwe bwo kuba ari abaturage ba kino gihugu cya Kongo. Ibyo ngibyo ngo ntabyo bigeze. M23 ni umutwe ubarizwa muri kano gace ka Kongo, urwana ndetse urwana byimazeyo. Wemeje ko udashobora kuba wakemera kuva ku bintu cyangwa se ngo we watanga kano gace wafashe. Nimvuga gace wumve Goma. Ese ni cy'amahanga ari kuvuga kuri iyi ntambara? Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ububiligi, Korea ndetse n'ibindi bihugu byinshi byaje kuba byasohora itangazo bisaba M23 kuva muri kano gace kugira ngo amahoro atahe. Abaturage batuye muri Goma, abaturage batuye muri Kongo bibaza niba yaba atari intambara ikakaye cyangwa se ikarishye, dore ko M23 yaje kuba yashyiraho umurongo ntarengwa ivuga ko itazemera kuva muri kano gace, ahubwo niba na ngombwa izubura intwaro ikarwana mpaka igeze Kinshasa. Ngayo nguko ntago byoroshye. Wasanga ari ubwa mbere ugeze hano, niba ari ubwa mbere kanda subscribe kugira ngo ibiganiro nk'ibi bitazajya bigucika. Hari byinshi M23 yatangaje. Cyokora ikintu yijije abaturage bose bari barahunze muri izi ntambara ni umutekano. Ese uyu mutekano koko abaturage bawizera 100%? Mu gihe cyose nta bufasha cyangwa se nta kumvikana hagati ya M23 ndetse na leta ya Kongo, biragoye kumva ko hari umutekano, kuko isaha n'isaha intambara yaba. Ndavuga igisirikare cya Kongo, ndetse ko iki gisirikare kitari cyonyine, hari ibindi bihugu byifuza kugitera inkunga kugira ngo batsinsure M23 ive muri kariya gace isubiraho yahoze. Ese M23 yahoze hehe? Icyo nacyo wakibaza. Gusa bivuga ko M23 yibera mu mashyamba.
reka dukomeze ku gisubizo cya M23. Bimwe mu byo yijeje abaturage bo muri kano gace. M23 ntago ari umutwe wanzwe muri kano gace ka Goma, dore ko aho uri ubana n'abaturage uko bwije nuko bukeye. Mu ntambara zabaye M23 itifuje kuba yahutaza umutekano w'abaturage. Abari bahunze M23 yabasabye ko bagaruka bakaza bagatura aho bari ndetse bagasubira mu mirimo bisanzwe. Amazi n'amashanyarazi bikabagiriraho igihe mu gihe bari barabyambuwe. Amashuri akaba yakongera agasubukurwa, abana bagasubira kwiga. Ibi byose bituma abaturage bo muri Goma cyangwa se abaturage bo muri kano gace bakunda M23. Biragoye kumva umuntu kwifuriza ikibi cyangwa se umuntu mwarwanaga, umuntu mwarimo murashwana arimo kwifuriza icyiza. Noneho M23 yaba ari bamwe mu baturage ba Goma cyangwa se M23 ni abanyarwanda nk'uko babivuga. M23 yabitangajeho iki? Yabisobanuye gute? Reka nkubwire amwe mu magambo yavuzwe n'umwe mu bakuriye M23. Niba tubana uko bwije nuko bukeye, uri umunyamugisha kuko uzajya umenyera amakuru ku gihe. Ubu kuri uyu munsi muri kano gace ka Goma umutekano ni wose. Ariko mbere yuko njya kukubwira umutekano, kamaze mubwire M23 yasobanuye kuri ibi nari mvuze hejuru. M23 yihakanye abantu birirwa bavuga ko yabiterwa inkunga n'u Rwanda cyangwa se baba ari bamwe mu basirikare ba leta y'u Rwanda. Yavuze ko yo ntahihuriye n'igisirikare cy'u Rwanda, ahubwo ibi ngibi bikora ari ukurwanira kwishyira ukwizana k'umuturage wo muri kano gace, agasubizwa uburenganzira bw'umuntu cyangwa se uburenganzira bw'umuturage w'umunyagihugu. Mu gihe cyose uburenganzira atarabubona neza 100%, M23 yavuze ko itazigera iha agahenge KISEKED. Amakuru ari kugenda atambuka bavuga ko KISEKED ashobora kuba agiye gukurwa ku ntebe cyangwa se ku butegetsi. Gusa ntabwo byoroshye. Ntabwo gukura umuntu ku ntebe ari ibintu byoroshye, kubera ko ubu kuri iyi nshuro amahanga nayo yarahagurutse arimo arashaka buryo ki M23 yava muri kano gace. Bivuze ko intambara zigihari ndetse ari nabwo igiye gutangira niba ari uko bimeze. M23 ntiyifuza kuva muri kano gace kugera igihe cyose izaba yatsinze. M23 iti ntiduteze kuva hano, aha ni iwacu, ibisekuruza niho byatuye, none twe turahava tujye he? Iti nibiba ngombwa tuzarwana mpaka kugera i Kinshasa. Kandi biri kuvuga ko M23 neza iri ku marembo ya Kinshasa, n'umurwa mukuru wa Kongo. Ubu kuri iyi nshuro biragoye kuba wasobanurira umunyamahanga ko M23 idaterwa inkunga na leta y'u Rwanda. Ese ni iki His Excellency Paul Kagame abivugaho? Ndavuga perezida wa leta y'u Rwanda. Perezida yavuze ko nta ngabo ziri muri Kongo. Ni ikibazo umunyamakuru yaramubajije, aramubwira ati ibyo ntabyo nzi. Ngicyo nitayeho ni ku mutekano w'abaturage banjye, nta kindi mba ndi kureba. Ndeberera inyungu z'umuturage wanjye, ibyo bindi byo hanze ntago bindeba. Ikindi M23 kubiri hariya nta ruhare mbifitemo ndetse nta n'inyungu mbifitemo. Igisubizo ni uko Kongo ubwayo yakicara ikabitekerezaho ndetse ikaba yabyikemurira. Ubu tuvugana South Africa yafatiwe ibihano na leta ya Amerika, ndavuga Trump yahagaritse inkunga zose zaturukaga muri Amerika zijya hano muri South Africa. Wakibaza uti n'ukubera iki? Iki gihugu kirashinzwe kuba kidaha agaciro umuturage, kikamwambura imwe mu mitungo ye ndetse nahabwa ingurane, bagakurwa mu butaka bamwe mu baturage niba baguranirwa ngo bagirirwa ahandi bashyirwa. Ibi n'ibindi byinshi South Africa iri gushinzwa byatumye Trump akuraho inkunga yose yageneraga iki gihugu.
hari ikiganiro His Excellency Paul Kagame ari buze kugira mu kanya n'ikinyamakuru cya Amerika. Baraza kuba barimo baramubaza byinshi kuri M23. Ese araza gusubiza iki? N'icyo agiye gusubiza ku bibazo baraza kumubaza. Ndi hano kugira ngo usobanurire bimwe mu biraba byavugiwe muri iyi nama. Niba ari ubwa mbere ugeze hano, nta kintu usabwa no gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu bindi biganiro byose bizaba bitambuka hano. Ndagushimiye wabanye nanjye njye bategura iki kiganiro ndetse nkanakibagezaho. Ndi Kedrick, tuze kubana mu bindi biganiro. Ciao ciao, ndabakunda cyane.